Yes, reka twongere tube kaze mwese mudukurikiye kuri channel yacu ya GB Sports TV rero nkuko mubibona tukaba twagaze kugira tubagezeho amakuru y'imikino arimo aragenda avugwa kuri kamera kandi kumwe n'abagenzi banjye n'udusanzwe dukora muri studio za GB Sports TV rero kampanze mbaye ikaze unyegereye ni gadi uramutse neza uramusoma cyane pipe uramahoro meze neza cyane ndakomeye kabisa umutima Patrick yo meze neza ewa ndashimira Imana kabisa amakuru y'iminsi amakuru y'iminsi ibintu biragenda tukari twaraburanye dore warumaze iminsi abantu batakumva ahantu uvuye ntago ntago wakigaragaza nari ndi muri makuru y'imikino mwagiye mwibona ibyo bitandukanye hari umusore wageze mu Rwanda Nsanzimfura Kedi twaraganiriye nanjye kumushaka rero tujyana ibiganiro tukorana hari n'ikindi kiganiro kitararekurwa cyo kuri GB Sports TV nanarekira abantu kugikurikira cy'umusore wageze ishyaka cyane mu gukina umupira bitwaza na bigaruka cyane impano na patience umusore uri gukina mu ikipe ya Sunrise yaherukagamo ubu ngubu ku makuru mfite yamanutse akaba yaratandukanye n'iyi ekipe akaba ari Jean-Michel uzwi ku izina rya Gigi abantu bazabye umwe mu kiganiro namaze ku izina rya Gigi arambwira ati burya Gigi rituruka kuba mu rugo banyita Gisa Gisa mu buzima busanzwe nuko ahubwo bari barihira bakahita bamwita Gigi ariko ngiye nunyobye kugira ngo twanabiganireho mu kiganiro cyawe gishize cyatukane sport show duheruka gukorana na Patrick turimo turavuga n'undi kuri izo interview tubirarikira n'abakunzi bacu ngira ngo ya Sanfura Academy nko kubigarutse yo yagiye hagaragara gusya Gigi nunyobye kumanura ikipe ni 7B nawe yagiye igarukaho cyane gusa amakuru ahari n'undi nabatangaza muzaye numve muri iki kiganiro nuko amaze kuba yasize amasezerano n'iyi ekipe ya Sunrise akaba ari free agent muri kano kanya reka mbakumbuze kuzakurikirana iki kiganiro mwumve byinshi biri kuri uyu musore rwose wakurikiye ku mpano ye akaba arimo arebyaza umusaruro muri kano kanya reka dukomeze rero n'amakuru y'imikino nayo maje kuba mbaha ikaze ubungubu bikaba bimeze neza cyane aho ama ekipe ari kugenda yitwara muri yero mwabagaho mu njya mu kujya mwibona ku mugoroba hari n'umukino w'utwana hera ku mukino w'umugoroba wahuza ikipe ya Portugal n'ikipe ya Czech Republic umukino benshi babonaga uko bawitegaga ariko bigiye kurangira ariko byaje kurangira n'ubundi ariko bigenze ikipe ya Portugal yegukanye amanota 3 ku bitego 2 kuri kimwe n'umukino mwagaruka wo gute muri rusange umwenda kumeze n'amakuru y'imikino biragoye kugaruka ku mukino wa ikipe nkire ya Portugal ngira ngo yari umukino wa nyuma mu itsinda yari igotsinda ryanyuma yagiye gukinwa yari umukino wa nyuma wa mbere mu matsinda kugira ngo tuganire kuri umukino reka duhere na kuri Napo z'ikipe y'ikipe y'igihugu ya Portugal kuko ni abantu benshi bazi kugira ngo Czech irimo bakufana batuseke abantu benshi ntabwo bazi abandi bakinnyi bayo wenda nabo babiri na Patrick Schick bazi bo bari barimo n'ubundi ariko ku rwanda rwa Portugal mu izamu yari ifite Diego Costa n'umuzamu kipe ya FC Porto Patrick tujyane mvuga umukinnyi tuvuga ikipe akinamo yego twa yego nacyo turahari Ruben Dias kera muri Man City Pepe ari muri Porto ari mu cyaro cya Portugal Diego Daro ari muri Manchester United yego urumva ko naba kinyi batatu bari bari ku murongo basa nkaho bari bakinyisizemo ya defenseri batatu hanyuma muri komande uruhande rumwe rwari ruriho Bernardo Silva rwari ruriho Nuno Mendes kera muri Paris Saint-Germain umusore Cancelo kera muri Barcelona Vitinha kera muri Paris Saint-Germain Bruno Fernandes kera muri Manchester United abo ngo basa nkaho aribo bari muri Mediane ari babiri umugiye uruhande rumwe nyine ubwo nkuko twagarutseho ni Mendes na Joao Cancelo mugiye mu bantu bakinaga imbere Rafael Leao kera muri AC Milan Cristiano Ronaldo kera muri Al Nassr muri Saudi Arabia hanyuma inyuma yawo gato cyane hari umusore Bernardo Silva kera Manchester City abantu benshi bacyumvira Napo ngiye ku kiti cyanjye nahise nungurwa ko muri Portugal zose nabonye yaba ya 2016 yatwaye Euro no muri kino gikombe bari gukinira kuva 2010 wenda ariko abantu benshi nubwo babyibuka nanjye nibwo natangiye kureba Portugal cyane ntago tukiboneye Napo n'ubwa mbere Portugal igiye gukina ikina abadefenseri batatu yewe Martinez umutoza w'ikipe ya Portugal no muri qualification nigeze akina abadefenseri batatu Abadefanseri batatu yabakinnye kuri match baheruka gukina na Ireland nibwo yabakinnye batsinda itego 3 ku busa match batsindwa na Croatia yakinaga abadefanseri bane match za Afrika zose yakinaga abadefanseri bane urumva ku giti cyanyu nahise nungurwa ngiye bazana no Portugal giye gukina gute none no gukina abadefanseri batatu
igitangaje ukazana mu bakinyi bakina ku mpande ari aba fullbacks cyangwa se aba left back aba left back n'aba fullback bangaye bane batatu ndumva kuko hararimo witwa Joao Cancelo harimo Diego Dalot ndetse na Nuno Mendes urumva ko still yagiye gukina ikipe defensive cyane abo naba defenseri batatu ukongeraho Ruben Dias nawe tumuzi nk'umu defenseri ukongeraho Pepe ubwo ni batanu ukongeraho muzamu ubwo ni wa gatandatu mu bakinyi 11 ugasiga abandi bakinyi batanu ukongeraho na Fitinya nawe bateganya kwati mutuganiraho off mic kuko nawe ari kumbwira ko nawe ari umukaseri kandi koko no muri Paris Saint-Germain ni cyakina urumva ba bakinyi barindwi bagiye gukina ba defender ku kipe nka Portugal ifite abakinyi benshi cyane tuzi basatira aho n'abakinyi barindwi ubwo hasigaye by'umwihariko bakinyi bane muri 11 bagiye gukina no bakina bataka ubwo yari Ronaldo yari Bruno yari Leao ndetse na Bernardo urumva ko ni ikipe abakinyi bagiye gukina basatira ari bane bonyine Jinyine nuko umukino wagenze twahise tunabye utibona ko muce cya mbere byagoranye ngira ngo ni shot on target ngira ngo nebyiri ya Vitinya itandikanganye cyane ni shot Cristiano Ronaldo yateye wenda iryo bavuga yarukazo yafatikaga yego after time yose umva ko nyine Gentile ni ikipe kimwe idefend icyo cyakabiri baje nubundi beza birangira ikipe ya banuza ibaye mu nyimbitego akiri kare cyane ikipe ya Czech Republic navuga ngo nubundi nikosa rya Mediane n'umukaseri kuko hariya ubundi bisaba ko umukaseri ahita azakabulukira baraka yitambika gusa nta mukaseri bayafite nubwo mfite inyama muri Paris Saint-Germain makina kuriya nawe nitubishima muri Paris Saint-Germain mu gukina kuriya cyangwa se abafite n'abandi bakinyi by'ubuze bavuga ko nabo bafite mu mpamagaro nawo kudefanda nka Fabian Ruiz nawe ni umukinyi bavuga ufite mu mpamagaro wo kudefanda gusa urebye Mediane ya Portugal mu gora Bernardo Silva Bruno Fernandes n'abakinyi bakina nka nimero 10 makipe bakina mu Bernardo Silva ashobora gukina nimero 10 bagakina nk'umuwinga muri Man City urumva ko ntabwo ari umukinnyi wabwanga ara defender Bruno wese nakubwira yewe tuno mushinja discipline tactique n'umukinnyi navuga ngo udakunda gukurikiza tactique muto utaba yamuhaye binamuviramo ni Manchester United kumukinisha imbere cyane bamusaba no kuguma imbere kurusha ko yagaruka inyuma Vitinha rero basaba nk'aho ari gukina nk'umukaseri byasa nk'aho igitego cyambe giyewe kugiti cyanjye ko nabibonye yaba ari umukaseri ahari wenda yari kuba yakitambika iraboro cyangwa se akaba yatinzura mu kinyo wese ushota akaba yamwegera mu kinyo ahita shota direct yaba ari umudi mukaseri nka Parinya urugero yari arimo yari ahari kuri bench ya Ruben Neves naye baramamaga nuko akina muri Saudi Arabia kwa Cristiano urumva ko nahaga amarwa y'Ipani Parinya ko yene mu kinyo akurishije cyane kuri Croatia no muri imikino ya gishuti na muri kazi ka qualification bagiye bakina gusa Portugal isaha ku isaha uko twagenda tubibona twabona ko igitego kiribuze kuboneka ahubwo biraza kuba bibiri baje umutoza kibibona isa ko Lampard asoma abantu bashobora kuvuga tubaragiye kwita subira ku isi y'amadefense defenseri bane agiye kwataka siko yabigenjeje yakuye Diego Dalot ngira ngo twibikiranye na Rafael Leao ashyiramo Diego Jota ndetse na Gonçalo Inácio Diego Jota ubwo ni wa Liverpool Inácio ni wa Benfica Niwa Porto akina na Pepe muri Ajax. Nundi agoma muri byarindwi. Agoma muri umwe asiye mu defensive batatu. Baje kwita babona igitego biramuhira. Igitego navuga ngo kubarangare bwa defense n'umuzamu ukitakitsinze. Yarayitsinze ubona ko ubona igori ya kabiri muri rusha ya gatatu ya Rudiga yo kurotirishe papatera n'ingiye n'umugoroba. Birumvikana ko ibitego kimwe kuri kimwe umuhakiri kare cyane Portugal yose ubujakiri kare byumvikanaga ko rwose Portugal byashoboka ari umugabo twa twicaranye ndanamusuye cyane ahari papaniki Jenny wese umbwira ati n'uruca abana ikipe iragaruka Cristiano aje gutera umutwe gufata poto Diego Jota nemera cyane mwata kuburekereje abashyizemo igitego urujiba za kucyanga ariko wundi byagaragara ko isaha n'isaha igitego kivuze kuboneka iminota yagiye n'undi isaha n'isaha abantu bagifite icyizere yewe bizano kurata igitego Czech Republic okazio rwose ya Linete shot umupira uca ku ruhande biranga ku minota ya nyuma Contessao aza gushyiramo igitego nyuma yuko bari bakoze ama pressing bamushyizemo we na Pedro Neto wacinze kufara rwose kufaragwa nkiriya biza kwangira ibitego biri kuri kimwe Portugal nyine nkuko izasufuye yaba igihugu cy'Ubwongereza igihugu cy'Ufaransa igihugu cy'Ubutaliyani nibwo bigiye bikomakomeye byose byagiye bisufura mu minota 3 amadatu nabo barayabonye rwose bavuye imyuna ku minota wa nyuma gusarataha arangarataha ni byiza kwinjira mu gikombe nk'iki ngiki cyo mu minota 3 ni byiza kuri ku ikipe nka Portugal ikipe yagwa amahirwe uko wayabona kose
wenda katwitega kwa ari ntangiriro za kintu gikombe ariyo mpamvu biri kugenda gushika umva byari byiza cyane kuri bo reka utegereze turebe wenda icyo biri buze gutanga mu yindi mikino iri imbere icyo biri buze gusura niko navuga gusa ndakeka ikipe y'igihugu ya Portugal ku giti cyanjye Mago Martinez navuga ngo niyo yitwaye nabi cyane ku mugoroba Yes, bikaba ari byo rero ibitego byaje kwangira ari ibitego bibiri, ibitego bibiri bya Portugal kuri kimwe cya Czech. Contre Seo Patrick Nyango n'umusore w'umutoza n'undi Robert Martinez yaza simbura akari umwana we. Umwana we myaka 21 n'umwe. Umutoza wa Porto, yatozaga Porto sezishize. Ano ni ikipe nabwo tuzi ikipe cyo. Oya, nabwo tuzi ikipe cyo. Contre Seo yatozaga Porto. Amukura muri Ajax yayinyizanye ya Ajax amukuye muri Ajax ati imikino 27 amaze gutsinda igitego kimwe amuzana muri Porto ndamugaruye baravuga ati mutoza abafana ba Porto bari garagambya aho kutuzana umukinnyi ukomeye arimo arazana umwana we mu ikipe ya Porto Porto iyi sezo yakinye imikino 26 atsinda ibitego 5 rero ko yari umusore mutoya bamuzanye kugira ngo amenyereye groupe none nubaheje amanota 3 babonaga bataza ari buve ikaba byashukurangiye gukira rero imikino rero cyakomeje muri yero andi makuru muhero nuko abantu bahangitse bavuga ati Kylian Mbappe uzabagwa wagize ikibazo kuzuka azabagwa izuru bizatuma asiba imikino bazaba bafite nyuma umukino wa Netherlands ayo makuru rero bikaba bitajyari Kylian Mbappe naga azabagwa ariko majane ubonanda arayisiba official arisiba cyika nimbarizi no mwambare ko izo kubagwa zo yabonye AFF nuza federation mu gihugu cy'u Faransa yamaze gutangaza ko AFF yamaze gutangaza ko witwa Kylian Mbappe yibayitoganje ko ashobora gusaba match zo mu matsinda gusa match hanyuma yo ashobora kuzagaragara ubu match hanyuma ni agacyane igihugu cyakinye n'u Burundi ni yatsina na Polonye Match hanyuma Polonye warahari ariko gusa nabonye agashya siko Kylian Mbappe atazi igitego mu rero ubuzima bwe kandi hero ya bibiri ako ni ya kabiri yitabiri hero y'umwaka yashize ntabwo aratsinda igitego atanseho rero nabonye afite n'umwaka kuko icyambere yagiteye baritsinda irate santere yarasi igitego cyari cyabazwe abantu barakibuka ariko kandi generale muri rusange n'ubundi ikipe y'abagihugu y'Ubufaransa ibintu bijyanye na hero kabisa iziza iyi generasiyo yabo ndabona byarabarana ibintu bya hero ariko izi kipe zihabwa amahirwe ziri gutsinda zasofuye ako biri guterwa n'abatoza bazo nk'ubwongereza vuzira umutoza Portugal nayo naraye mbonye umutoza uri ku rwego ruciriritse nibyo nubwo ekipe ya Czech Republic yaje ikadefanda iza kugira nka ereme ebyiri zishobora kuyobora kontra attack Portugal ishobora kuba ari gutsinda ibitego byinshi kuko nayo nabonye muri defense yo nakirimo kandi ukibaza umutoza uri gukina defense y'abantu batatu ufite abakinnyi kuri benchi bakina imbere bakagira ikintu bahindura utsinzwe igitego stilo cyakorera amparasoma la poste par poste mu buryo bwa tactique nta kintu kimuhinduye mwiruhuraretse mukomeze mukino uko bimeze nibyo bageze amahirwe check itayitsinda igitego ku mutwa wa Mendes arateye mu nyeza amanurwa gufata umupira ngo agumane ariko muri rusange Portugal byibuza Sofana avuga ko niyo kipe byibuza nubwo itsinzi sufi ariko mu buryo bujyanye no kubona abantu bamenyeranye kudomina umukino byubwo umukino bareba wadominye so ibindi twategereje twaza kureba amacu ya kabiri gusa bishobora kuza kubagora umutoza natagira ikintu ahindura simbona impamvu yo gufata umuntu witwa Cancelo na Nuno Mendes bose bakize ku ruhande rumwe bari kugongana taro ntacyo wenda yiribere ruguriya ko nta ntawe yahuriragana bari kwibaza Cancelo wabonaga ntagafutana ari gukina mu by'ukuri nubwo tuvuga ngo ni sisiteme ya batatu ariko Cancelo yarambeze nk'umukiri gukina Median ntago nyine ntiwari kumenya ngo Median gatatu hose wabonaga hagiye ahantu hose ari kwakina ukibaza n'uburyo bwo kuvuga ngo ni uko ari abakinnyi bose baturuka mu makipe akomeye wumva icyo gihe kubijira nk'umutezi bikonaniye ubugaragaje ubuswa ko wimbwira ngo niba arimo aricara agatekereza si umukinnyi wo muri Barcelona mwicaza singaragara nabi ese ukira muri Paris Saint Germain mwicaza sibigaragara nabi ese ukira muri Man United mwicaza sibigaragara nabi agahitamo bose kuba afite akabondera rimwe mu kibuga mu by'ukuri nta musaruro biri butange kuri njye aba batoza nibategira ikintu bahindura abe Southgate abe Martinez bene Didier Deschamps experience wari ifite ariko nanone ukuntu uri gusaga we niyo yava muri cyake ku Bufaransa ntacyo bwamushinja n'ubundi kongomaye siyo style y'ubundi akina domine
ariko akuri mbona abo babiri ngiye mbona yo nabo afite ikibazo akuri macho kirisho byo byari bikabije ubwo indi kipe twagarukaho yeye twakufite izina ubutarana bwo gwasinze buri gusufura ubwo birige bwo nubwo bwaronatsinzwe abakoroni bo ni ibibazo sino kuvuga ngo watsinze uri gusufuye ariko abakoroni bo nakantu gato ko guhindura ngiye buriye akamufukuramo rukako biragoye ushyiramo pendo nimba ukeneye gutsinda kurama izina kuko rukako ngira ngo twariye nyuma match ku izina yawe na upenda urumvikana rukako afite izina kurusha upenda ariko aramurusha ariko kujyanye na club current form akakanya upenda kina mu ikipe nziza kumurusha ikipe yari guziga kinyi Champions League yamurusha ibitego muri sezo Romero rukako buretse no kuba yaragize imvune wenda muri Roma hagati muri sezo Roma nayo ni ikipe ki yabuze kiye Champions League ako se buri kiba tukibabirije ni rukako kuko arahusha pay arahusha ndabije kandi ariko nabandi bose buri iyo biza gukunda ko ikipe y'ubirigi itibuni gitego nk'itego yishije cyane muri minota ikica umukino akirikare we have time yahushije bitatu iyo aza ari umwata kuri tayari yahushije bitatu wano none nari igitego kimwe yariko yishije umukino akirikare ariko nyine ubirigi bwo yes reka dukomeze wenda munatubwire kuri matches zikurikira dufite muri yero abantu bakitega amaso kuri uyu munsi no ku munsi wejo nabonye hari umukino ihari England na Denmark ubwo match y'uyu munsi babasaza bo muri Croatia teko ngiye mvuga kuri ikipe y'abasaza uburyo ugiye kuri umwanya daje burana basanga bafite nka mirongo abo bafite median yabo ifite imyaka 110 kuko Modric afite imyaka 39 Brozovic 38 Kovacic 32 urumva ubone deja wetranje ni imyaka 100 n'indirenga mediane yonyine kandi bo bakina washyiraho Perisic ukabuguye mu igitano ubwo se urumva ikipe sinabonye n'abavida bakibahamagara ako nagakina Matrovida arakina tabara nawe nabonye bakimuhamagara nyamaza twihute kandi bafite bombe muri APR ubwo ku isaha y'9 Croatia nyuma yo gutsindwa ibitego bitatu ku busa na Espagne match ifungura ubwo baraba bari gukina na Albania nayo yatsindwe n'Ubutaliyani ibitego 2-1 ubwo ni ukuza gutegereza tukaza kureba Croatia nka ekipe ifite izina byibuze niyo twitezeho ko hari ikintu igomba gukora inategetswe na ko sino kuvuga ngo igomba gukora itegetswe gutsinda iyi match kugira ngo yizere ko yarenga amatsinda dore ko Albania nayo ikipe underdog muri iri tsinda ariko nabonye kuri match ubutaliyani bwayitsinze nta nkuru Croatia nayo yabasaza igomba kwitonda ubwo ku isaha y'isaha 12 ikipe yakiriye abahungu bo kwahitirira rwose barabona mwiza uko twereka nimba koko bari seriye kuko tubaha icyizere kizere cyo turakiba ariko uraza kurebera kuntu bakinye na ekipe yoroshye ikipe ya Scotland uraza kubura barayinywa ibyo ni bitatu ubwo hongira nayo nyuma yo gutsindwa n'ubusuwisi match ifungura ibitego bitatu kuri kimwe ubwira bigaruka mu kibuga cy'u Budage ikina n'Ubudage bwatsinze ibitego bitanu kuri kimwe batsinde kose kwaho ni ku isaha y'isaha 12 ku isaha y'isaha 3 ubusuwisi buramanuka mu kibuga cy'u Hongiriya ubwo hongira nayo nyuma yo gutsindwa barakina na Ecosse ubwo Ecosse nyuma yo kunyagirwa ibitego bitanu abavandimwe bandi Robertson nuko tukareba nimba ari cyo bari buze gukora ubwo busuwisi nabwo ni umwanya mwiza wo koza atatu yandi yigendera bakahita nisegura ku bantu ko narabayobeje iminsi ishize bayobye cyane ku kipe y'igihugu ya Ukraine iranyobya n'igihe by'igihugu y'Ububiligi zirahamangayikisha gusa mujurire munyizere bwa mbere n'ubwa nyuma ariko narabikubwiye ko uri bugaruka bagutera imijugujugu n'ababirigi abanyobyeje nakirimo nkuko ni nabi babwiye rero uva mpese ngaruka kuri nuzi yarabaye kuri oya narabwiye ati ushobora gutinya mukigura uva mpese wavuze double chance kirene uyu munsi kumwe sinago nabyiye uyu munsi Croatia Evan na rwitwazo n'abagore bakireho oya ngaho wapi ariko ku muntu ufite amafaranga Croatia ni ikipe igiye gutanga amafaranga hakiri kare cyane abadage mu bagore wine nimurugiye kuri match y'Ubusuwisi na Ecosse umugore double chance y'Ubusuwisi kuko Ecosse ni ikipe iteye ubwoba cyane nubwo yatsindwa 5 nge sinemera ko ishobora gukira ibyihindura ifite abakinnyi bakomeye n'undi we n'Ubusuwisi urebye ku bakinnyi mbona na difference nini irimo umugore ho double chance naho izindi yabo Croatia ah papa ubudage ni 52 bayigabanyije cyane babayigabanyije ubwo umuzungu azibyaje ariko umva kampani za betting zitanga amahoto atandukanye cya kampani na rebi yona sande ku 2025 ubwo urumva ari amafaranga ariko ndabizi n'ubu dukoresha zimwe twese ni zimwe ubwo nawe ndebye mu kanya mbere y'uko nzamana muri studio
bonye rimwe 52 ko nari mbandeba niho byukira kugira ngo abanyarwanda banabazirikanye kugira ngo mbahereze amafaranga ngaya rwose ndabahaye nuruca abana mugure kipa Croatia bari abasaza experience nyinshi Albania uyu munsi rataha nizi byirimo Croatia abadage dabucenci gusuise twakomeje Yes gato cyane twinjira ku ikipe hano iwacu mu Rwanda amakuru magenda avuga muri transfer twazwe herani iwacu mu Rwanda n'ubundi dore ko ama ekipe ari gukomeza agenda yubaka haba hano iwacu mu Rwanda ndetse no ku mugabane w'i Burayi ama ekipe nzi ko ari kwiga ku mugabane w'i Burayi amakuru arahari mani nabonye agiye ku Rwanda kwa Boron hano utinye Nyuma yo kukura yo umuvandimwe Rasim Masoudi yanditse muri Atalanta wasubiye muri Serie A. Afite aho ngahuriye nawe na Ten Hag. Kuko uyu mwataka ni Ten Hag nigeze amutoza ariko ahuje agence na Ten Hag. Ten Hag yari yamutanze nk'umukandida ngo tugere tukareba nimba wa Mari Barada na ba Daniel Asifof hari icyo ari buze nawe ko tu. Ari buze kumubonamo. Yes, reka tubwire ati rero kuri mwe mwese tujya tubitsa kuri ya bootcamp guard iracyakomeje. Kubanza sha kujya irubavu bakajya na Teams for Class Rwanda. Igisenyi kumazi igikongera abantu bavuze irubavu. Igisenyi kumazi. Ntabwo babazi bya igisenyi kumazi. Irubavu igise Patrick. Igisenyi kumazi aratamtamu. Abantu tuvuga ijambo ry'Imana tubwiriza abantu ariko turi no kumazi. Twumva twari bivuze abavandimwe sibyo. Ano nga hari ibintu byinshi turabizi wenda byendetenenga ariko ababyeyi mugerageze mwereza abana. Impamvu yo bootcamp turi kwigarukaho ni Teams for Class sibyo? Yego. Nurubyiruko muzana abana banyu bohereza ababyeyi kuko si amadorari 70 nabonye kuri registering. Yes, na amadorari 70 bivugwa ko mbere yuko bijya mu kwa karindwi bazaba biyandikishije kuri kuri mu kwezi kwa munani bazaha basho kugabanyizwa baga 5% nabonye ariyo discount iri. Ariko abantu banabyumve neza ni tennis for Crust. Umva ni ibintu bijyanye no gusenga. Icyo twakangura ababyeyi bari kutwumva nuko turabize ingimbi nabanga vuye na sofa na amafaranga bafite uko babayatanga. Nuno n'ubukangura mbaga turi gukora tubwira ababyeyi muri rusange. Abana banyu turi hanze akigari irimo ibishuko byinshi. Mureka abana bafata umwanya. Baje muri vacances. Bajye kuruhuka igisenyi bari kwigishwa ijambo ry'Imana pana bya bindi byabo baza muri vacances tukabasanga bari kuri za kontwari ku macupa maremare. Mureka abana bagende bajye igisenyi bigishwa Umwana agira inshuti nziza ariko uzi umwana uko ufite umwana akaba afite inshuti y'umwana umwe bitabi umwe ibiyobyabwenge ariko nagira inshuti nka Pipe inshuti y'umukristu akagira inshuti nkanjye inshuti y'umukristu akagira inshuti nka Patrick akagira n'izindi nshuti urumva inshuti z'abantu basenga nawe bakubwira ko ikintu waraga umwana wawe cya mbere wiga bavuga ngo umurage wa mbere ni uburere niko bavuga ariko buri iki umurage wa mbere mwababyeyi mwe n'abandi bantu badukurikiye nukuraga umwana wawe kukumenya ikibi ni cyiza kandi nta nazakimenya cyangwa azamenya ikibi ni cyiza atakimenyeye mu mwami Yesu Kristo cyane rwose gukora abana ko ahubwo dushimira abavandimwe barateguye kampu nk'iyo ngiye kubera ko hanze aha ngaha urubyiruko rwinshi nabonye barimo barishora cyane mu bintu by'ibiyobyabwenge urabona bikomeje kugorana ariko ubwo twizereka ababyeyi mugerageze mwereza abana bagiye kwiga ijambo ry'Imana dore baje muri vacances mubarinde ibintu bya kontwari no kujya kurara mu tubari. Yes, utabivaho utadashimiye pastor. Yes. Nuko rikosa. Ntabwo twabura gushimira umupapa ndetse n'umuryango we dore ko bose nabonye amateka yabo bitangira urubyiruko cyane kuva mu mwaka y'umuryango wa 2013-2014 bagiri bafite umutwaro w'urubyiruko agenda batekezaho umunsi ku wundi aho nasinzirahura ashaka ko kubona urubyiruko rumeze neza cyane rero bafite mission yabo bagiriro niyo mpamvu bateguye iyi camp kugira ngo n'ubundi bakomeze kujyana ibihe byiza n'urubyiruko Pastor Mbanza Bugabo Aminadab turagushimiye cyane aho uri hose Imana iguhe umugisha utagabanyije kubw'umutwaro ufitiye urubyiruko. Yes, nuko nabivuga gadi Pastor mushimiye nabo bakorana bose tumuhamashye muri studio buriya umuntu gaba nkuri ufasha urubyiruko nakomeza batabare ko umuntu gaba nkuri ufasha urubyiruko kuba rwava mu bwenge rukamenya Kristo n'icyo kintu tubura ni ubwo ngiye mbona niyo gahunda n'igihugu cyo kigomba kwita kijya mu kuko buriya y'abantu bose bamenye Kristo. Yes, n'igihugu kigira abayobozi beje abejo bazaza turamushimiye cyane biroroha n'umuterambere ry'igihugu yifite abantu bari kumurongera birumvikana na Diane umufasha we tugenda tumushimiye kuko buriya umufasha umutima wo mu rugo iyo bimeze neza nawe mpamvu umugabo urabavunira uzima urabavunira uzima ariko cyane rwose n'umukuru w'igihugu yabigarutse agira ati buriya abagabo mutureba ukuntu kwihagararaho gusa nta kindi nakirimo kwihagararaho uramutse udafite umufasha hafi aho ngaho ntacyo wakora ngo kigende oya nibyo urubavunira uzima.
Yes, na staff ubwo yose ngari ya TFC birumvikana twayishimiye ba harimo ma Messi Mathieu harimo Issa Noël Kanisha bo munyamakuru ukomeye cyane hano mu Rwanda wavuga ku musore Pastor Exe aracyari umusore Hanyuma wenda ndi makuru rwa Rwanda. Sina mikoro cyane ahubwo nanone na profile yacu na championnat yacu. Hari abakinnyi bacu barimo baranga kuza hano mu Rwanda kubera urwego rwa championnat yacu. Naho amakipe yaje agera n'icyakora areba bitewe n'imyaka yakabona nta kintu umupira wo mu Rwanda wazamufasha agahitamo kubyanga. Deseyemo no kubatoza ko hari nabandi usibye uri APR yasinyishije. Hari nabandi bivugwa ko yari yagezeho biranga kubera ko babona nikareka babona hagati ibintu byo hanyu wapi. Kipe se ko bazi kitazarenga umutari umwe itsinda izaviramo kandi preliminary zawe yatashye umutoza akavuga ati icyo gihe ku Rwanda nyafurika naba nzimye sinaba nongeye kugaragara kandi arinda ahantu bamfasha kuba nakomeza nka shining nkagaragara so ubwo kuri APR yo turaza kubikurikirana turebe yo sofa nta mukinnyi abakinnyi yasinyishije nabo twabonye ejo bundi mu muhuro ku mahoro ntibariya na Arsene ni wa mwana wo muri ba Foroduari ba Olivier wo muri Bugesera ubwo biravuga ko Yunusu yongereye amasezerano muri APR imyaka ibiri bivuga ko Kerema nawe barimo baramuganiriza gusarimo aragorana ku mafaranga ngo ari gutekereza cyane ikipe national ko yabonye ko kuzabona umwanya bigoye ngo ari gushaka afite offer mu gihugu cy'u Faransa ifaranga we biravuga ko ashaka umushahara w'amadolari 300 ku kwezi oya naramenye umutoza meze bite ikipe ya PFC Tuzo warahari mutuzo na Serbi mutuzo na Serbi yarabonetse yamaze gusinya agize mu kibazo yarasinya mutuzo yahari ahubwo turimo turategura aramanukanize intwaro operasyo rwose muzabikurikira mu minsi iri imbere gusa kuri Resport nabonye muire Kevin n'ukuterateranya nyabone ku mukinyi gikondero yacu kamiyoni 1000 amafaranga y'u Rwanda oya yo nakibazo imyaka 2 ubura ku myaka 2 naribi uko aramutsaguzwe muire Kevin turamuzi n'umukinyi ukunda ko yabona amakipe ku mugane Afrika ndetse n'ahandi no muri Aziya. Hanze Rwanda. Ya Resport cyo yabona. N'umukinnyi uri capable we ubushobozi ari bufite muri Resport. Ubwo na ubwo abafana baragira bati twisinyishirize umuhungu wa equipe. Biragaragara rwose muri Kevin ari Resport babanye neza no n'umuhungu wabo. Ubwo kubandi hari umusore twabonye witwa Richard nawe ubwo bigaragara ko ubushobozi afite gusa numvishe ngo afite amasezerano mwe muhazi ngo nokwanza kumvikana muhazi kandi Resport ibintu byo kugura amasezerano tubiyitrayibize aza ku makuru mfite ngo nuko yageze i Kigali aje gukina ngavuye mu Bubiligi asanga hano mu Rwanda byayo n'ibyacu basinyi bavuga ngo abakinnyi n'umwe bari uyu n'uyu asanga amazi n'ifite umwanya bari mu mwanya kike cya shampiyona azashobora ko hari amezi atandatu gusa nta kontra afite uruguze gutegereza tukarebwa na kamba na roho nubwo nabonye nta kirimo kise niba rukari reka tuve mu Rwanda dukomeze ku ikipe ya polisi igiye gusohoka n'ubundi twihuta cyane polisi irimo iribaka mu inside ni ryo sinisha cyo mu gihugu hano gusa yambutse yambutse babiri maze gusinyisha wowe hano akwe muri gorira namwe yazanye naho sindeba sinzi niba byabaye confirmed ariko arwe yatangira kumamiza muri gorira ukina hagati eh arahari sinzi niba rero nabibonye ariko nago ako turaza kureba ugo tuzabigaruka ko sefu iri kujya kuzana ba gorira umva guzi yaguze n'umuzamu muri Bugesera patience yaho nakibazo nakibazo muri Bugesera akamudubrire wawe neza umeho nakibazo ihungwa rya yasotsemo
ringo ndumva kirimo ariko badisi batatu se sabuze ngo batatu kipe fite cyo ndice no kadahuri amwana ari wa kabiri numvishe numvishe atari oya azabwo kabiri nyine patient n'uri patient aramurusha yewe yego nanuza nareba nabo azambano wa mbere sigabaga no kipe gihu national nuko do ngemba mbona rero umupira mu Rwanda turaharara Shurumva umukinnyi avuye mu kiciro cya kabiri umwaka umwe muri Bugesera kimwe muri Nuza muri Espoir Espoir niwe yari ari Emmanuel Espoir aza muri mu cya kabiri Bugesera yivanye yisigaje ku mwamba nayo yagiye yari yimanuye umwaka umwe police ubwo police atansiyo nayo ishobora kwisangirwa no kutamana n'amahirwe kuri uriya musore n'icyenda n'icyo nge navuga nyiravuga ko ari amahirwe abayigereye we ku giti cye koko police yo simbona ikibigiye kumwungukiramo kuko niko kuri ubwo yasinyishije n'umudefense w'umunyagana witwa Idrissa ikuye muri Mali Idrissa iganagena ririmo aya irindi nuko ryibagiwe ariko isa ni wonyaga ukantu ka isa umuvandimwe rwose w'umunyagana hari abakuye muri Stade Marie kina muri Axe Centrale ubona ko yayihagwaye ubwo yasinyishije n'umuganda ariko numero 3 ti imukuye muri Vipers oya muri kipe Inama yego sinzi anabaye ku muri Vipers bya kumujwe ni byo sinzi muri Vipers n'abakwe muri Vipers numero 3 rwose kandi nawe ufite abo yatanze iyo nubundi uburetse wa musore Derrick Ndahiro n'umundi wayo yagiye mu gihugu cy'Ubugande n'umundi yese akomereza yo ubwo numero 3 bamuzanye nyuma yo kurekura Rutanga muzehe ubwo bivuga ko na Christian nibishoboka nawe azasinyira police Christian azajya muri Reya no gutegereza tukareba Christian umborenga natajya muri Yanga Africans muri Tanzania araya muri resport yewe na kumushaka katubwira byinshi umurenga tumushaka tumukoresha ikiganiro atubwire kabisa makuru ye aharerekeza he akazuza ke naka yego yes bikari byo rero reka turebe ku mugani w'Iburayi ama equipe mukone ku mujo dore ko na fixture zabo zarasohotse mu kwezi kwa 8 ku 15 ngira ngo weekend 16 16 mabonyamana cyane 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 pre-season yabo Iratangirana na Fulham ino izafungura champion wa gatanu umwanya mwiza wa Ten Hag ahubwo gutangira yirukanwa cyangwa se udabari cyangwa 16 z'ukwezi kwa 8 ni 16 16 16 z'ukwezi kwa 8 kesa isa saa 3 yego natangirwa na Fulham umwanya nyuma yuko kwitari cyo amategeko comments mu kipe ya match nyuma yuko kwitari cyo bizaba bifite match ya Community Shield na Man City ukuze itigaruka kwa gatanu ushobora gutsindwa match ebyiri uri Ten Hag atubambirizwa hakiri kare Ten Hag ngari kune bishyushye ubushyushye gusa sawubwo ngo ni Hot City witwa Ten Hag yicaye kuri microphone mu rero ubwo twakomeje yaba mpunditi yaba mpunditi mu gihugu cy'Uburundi ya England na ino match zo zahera rimo aravuga kuri match y'Ubwongereza ati ya papa yasese wiko Southgate aramuseka aravuga ati umutoza pauvre tactique zero atembagaramo aramubwira ati wapi nakirimo sawa ati kubwange renapuye kubwe mwizamu Pickford kabiri witwa Kayoka gatatu Rukshon ngo ni muzima ngarabise Ten Hag we ngo aramuzindi Rukshon ni muzima ngo yegege ngo numuyoze Axe Centrale Magigo na John Stones niko bibona kubina gwa buramo witwa Declan Rice Jude Bellingham Phil Foden nuko abibona kubya mushyize hanze reka numuyobye ubwo ruhande rumwe Anthony Gordon Harry Kane Bukosaka nuko rani apayibona ikipe gakina ngo yataka ngo akubwira ko ikipe ngo Denmark nawe kimisha ko Denmark zagira ngo ndemeranya nawe kuri rani ibyo reka dukomeze na transfer ndemeranya nawe kuri rani ndemeranya nawe ijana ku ijana ubwo Ten Hag ubwo yagiye kuri muri Bologna yifuza umwata kwabo wakiye imikino 38 atsinda ibitego 14 nabonye ari umwata kawo mwirabura ufite bisigira niko bajya bavuga hajya ni jigo gusa sinagira iranshitseho gato gusa yafashe Bologna kuza muri Champions League ko Bologna yabaye gatanu kandi barize mu gihugu cy'Ubutaliyani bamemeye kuzagira amakipe atanu mu Champions League cyangwa yabaye yaka na Atalanta ubwo urumva ko ku giti cyanjye situmuzi gusa natekereza ko baza n'umuntu waha competition ko ko Girland uri muri abirata muri Denmark kurushwa waza n'umuntu utakompetisi wo Girland kosi mbono ngo rwose ari cyakora kuri wo Girland
ubwo Manu nawe iri ku isoko ry'umwataka kuko turabizi twese ko yari kuye Anthony Martial ugomba kuzana umusimbura we ubwo niyo wavuzwe bivuga ko ari proposal y'umutoza Manchester United kunigiye kuzazikora transfer umutoza azana proposal umuherwe kavukira zane proposal nanuzi zane proposal akwa mu chief Manchester United mu matete technique zane proposal ubwo abandi ubwo ni Omar Barada na badanye Hoshof nabo barazana proposal yabo hanyuma umuntuza umuherwe afatanyije n'abana na kipe recruitment nabo bazane proposal undi mwamukinyi wabo ngo ni proposal zazihura ku meza bicara banononcere barebe waza fittinga muri projet ya Manchester United. Ode proposal kujya muri Bologna ni yateni hagari ni ngo nusuru washidikanye afite naho uri na teni agomba kinyi kuko ahuje nuza na teni hag ubushakira kayiko agent yes harandi makuru muri transfer ricyatuzwe ku musozo kiganu cyacu. Ya ubwo twashakiye kuri umusore Adagra ngo nayo umujyanye na transfer nyuma gutsinda ikipe y'igihugu ya Turkey igitego nimugoroba Real Madrid yabikonfirmye na kumutiza ibyo bya Real Sociedad ifuza gutizwa Adagra se w'umunya Turkey ufite impano nyinshi cyane wapi uyu musore yabanjemo imikino 7 mu kuva muri season amazi kwanza imikino 7 muri Real Madrid yabanjemo imikino 4 mu gihe muri ekipe abanje mikino 3 yabo muri iki gikombe cya Euro ufungura n'indi mikino 2 yagishuti buri match yose yabanje amatsinda igitego nitarite ubwoba cyane. Yes ndibaza ko ari ibyo rero makuru twagiye tubategurira hano mu Rwanda twagiye tugwa kuri transfer birumvikana Euro irimo iragenda ikinwa kandi twanegerutse na tubabwira uko biri kugenda bitwara nibyo rero amakuru yacu nakatagaruka hano ku GB Sports TV ikiganiro tuganire sport show mu makuru y'imikino tugiye tubategura menshi cyane ibiganiro n'abastari mu Rwanda dukunze tubibashakira tumenya imumeko yabo ndetse muzima bagiye babaho buri prive tugiye natubabwira byinshi cyane amakuru n'umushino ko kedi mwari mu gihugu amisira kumbe kuri ibishyimbo. Hm? Ari kumbe kuri ibishyimbo. Na bishyimbo bibaye. Ngo ni mu misishwa na bishyimbo bibaye cyangwa se cyase muri muri. Yabo na bawe wenda bakaba bata mu bakinyi ibintu bya bakinyi buriye kosanga nago bategurira mu cyane. Ese urumva ibintu byo tokine kubyumva kandi ngo yabayeho gute? Gusa umunya misiri yariye muvandimwe, eh? Undi byifashe bite? Arakina. Yego yakinaga gusubari mu Rwanda ikipe nayo nabonye El Canary yego kikunwa iri ku makipe 10 ya mbere ikaye no ku mwanya wa 10 mu cyo cya kabiri ariko mu cyo cya kabiri yego kicije yagwa ko giye kicije gikomeye cyane parapo y'icyo cya mbere no mu Rwanda twabiganiriyeho gifite n'amafaranga. Yes birumvikana yambwe kwizira ibintu byinshi cyane abana bavuga ati mugiye kumva mu cyaki mu kuri cyo kigano mu byumbi twaraganiriye kuba akazi abakinyi abone bari professional challenge nyinshi cyane yagiye abona mu cyo gihugu ibyo se tujye tubashakira twibazanira hano kuri GB Sport TV kugira ngo tutabicisha irungu dire ko nawe mwaduha ikizere cyane mugakora subscribe kuri utarayikora rero nibwa kugadeje igihe kugira ngo nawe ahitinga subscribe tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi ya nakore subscribe n'utara dukurikira kuri izi platform dufite nko kuri GB Sport TV kuri Instagram page turiho TikTok turiho nka GB Sport TV kuri Facebook turiho nka gikonyuka sikano kanika brother ikiganiro cyacu kitwa tuganiye sport show na page kuri Facebook nuko yitwa njyaho do following udukurikira rwose ga Patrick wanyi ko kuri GB Sport TV duhari kuri TikTok turari kuri TikTok abantu baje bajeho ba ama video turi gushyiraho uko bishoboka kose cyane abanyarwanda tugomba kubazanira amakuru y'imikino tukabegereza bitabaye ngombwa ko bivavuna bajya gushakira handi kure baze bafurunge GB Sport TV kuri social media zayo zose zishoboka amakuri imikino turabapagasi babo kuki mudashaka kudukoresha Patrick nyiraho mbandi ufollowinge kora subscribe dukoresha amakuru gati natubwira amakuri ikipe yawe y'urusengero bimeze bite makira hari ukaba tangiye ibikoresho babijyanye muri stock makira hari kwa gatandatu full life irabijya ariko se abantu rabatumiye kuri stade hano kuri garuka hano kugirwa kana hano abantu bazi kwirebera hano muri mu mazu meza hano kwirebera harimo ikibuga ase ikipe ifite abakinyi wabwo tubazi tukumva harimo abakinyi nyine ndimo ndabakubwira bageze ku mota 88 cyandi kuba kubwira ngo 88 eh ba ukoze harimo harimo Pastor Edison abanga bashishaga mu kibuga basi bakina kangaya bakina kabiri abari akina zibiri abagenda ntakariboka ndakubwiye ngo abo Brice n'umwataka muinga machachari onze kali umonyo wa mwana konsesao changa jo konsesao wa Portugal nuko watsindi gitego Brice na kujava mtibuka tatsindi gitego musa Brice ndagusabye byanyu bya byo gukinwa gitatu uhita mu cyo munda kigufasheho ya gose umuntu ni ijiro umuntu ayobotse icyo kurya eh agere Brice mbabari ruhaje mu kibuga tukubone na rwitwazo
Omar David. Omar arimo yakagatse mu kibuga yakina muri defense. Aya muri defense. Ariko Omar tuye dukina nka match. Akagira match imaze iminota 6 ya n'itandatu yatangiye. David tubabahire. Ari na kutwa twakubanjemo na uzadukije yatutuzuye hagere ku kibuga kirikare tubabarira. Ubwo ariko ari kugwa. Nabonye ufite nawe mufite mu winga mediateri. Mwagati saras? Ngabo. Mediateri, ngo ni mu mediateri teko. Nabo kuvana kugaba nubwo ari umukinyi wacu ariko ndakina match nime. Arakwe atinya match. Aba yakwemye. Atinya match. Ikibazo cy'atinya match sinzi kabisa. Ubwo urumva akubwira ngo ah ngo bro ngurabona ngurabona ngo bunongo ngo ufite mu player. Ahita kubwira ikintu ako gukatara tukugo akorana no kuri radio. Urumva arije bafite ikiganiro gusa ni mu gitondo na rwitwazo ikiganiro zagitegure ku gatanu nimugoroba uzaba ugifite. Cyo kwa gatatu mu gitondo bafite ikiganiro. Ni mugoroba, kora ni mugoroba. Urumva ariko ahita kubwira ukuntu kwa gatatu ngo ndi gutegura. Natubabarira gitegure kwa gatanu. Yego. Turagukeneye mu kibuga. Match irahari kwa gatandatu Furef irabijya. Ngira ngo je kwa kane tuzabiganiraho. Tubitononotere neza ubwo je dufite aho tuzahurira mu materaniro. Eh. Abantu bazahaje umuyobozi muza cyane Apostle Felix Habimana Apostle wacu ashyigikiye siporo cyane Patrick aba yabishyizemo imbaraga kugira mu kine match kandi dufite ngaba kapiteni twatoye ngaba team manager ko ariko se bakubwiye ku match yararimbye match ari hari umushinji manje ni hasa n'uyu kapiteni umushinji kuri rating y'akazi kanyu mushinzwe wabahamanota atanu ariko se kapiteni giye ko 0-0 n'ibice kimwe kuri atanu kuri Ako match n'ubishye n'imbare match yari muri kumwe n'usengerwa yo serize regana umwataka ari Kenike ako se hari kibazo ikintu nibaza ari Kenike kibazo hari amenye ko hari bazaba ari muri ruje match yabasifura amenye ko uruje si Kefa ndamuze Kefa kunda kurarira cyane ariko yarambiye ngo akigumira imbere akarara oye yarambiye ngo ariko ngiye ntabwo nyiri umwataka akagenda n'agendi prehekka match duruka gukina n'unyobye naje yarafite oya n'unyobye kwa turi kumwe cyo yakirate kwanyu murabyibuka yambwiye gasigire ngakina muri Mediane ngibintu bya bikuje kuri ataka yabivuyemo reka tugane ku musozo kigano cyacu rero twa GB Sport TV ayo namakuri imikino nkuko mugiye mubyumva tukatubwira ati mukuri subscribe kwese mutarayikora turi GB Sport TV mu kigano cyatugane sport show we sign out so